Bakunzi bagubwa neza TV, nongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana nabane namwe aho muri hose. Nubwo mbasuhuzanyije ikiniga gikomeye cyane, inkuru ibabaje kandi ngiye kubabwira. Ntibyoroshye kuyivuga cyangwa se kuba wayitangaza, ariko nanone nta kundi wabigenza kuko biba byabaye. Umugabo mwamenye, Theo, Pastor Theogene yapfuye, yitabye Imana. Muri uru rukerera nibwo amakuru yamenyekanye asakara ku mbuga nkoranyambaga avuga ko Pastor Theogene yitabye Imana. Abantu bamwe babanje kubihakana, abandi ntibabyemeza, ariko amakuru yizewe aturuka ku muryango we nuko Pastor Theogene yitabye Imana. Yitabye Imana ari guturuka mu gihugu cya Uganda, aho yari yaragiye kwakira abandi bakozi b'Imana. Ubwo yagarukaga yakoze impanuka agonzwe n'imodoka nini. Ni inkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Ni inkuru buri wese yamenye. Ibi nkuru ncamugongo, igihugu cyose gisa nkaho cyifashe mu mugongo, kuko yari umuntu ukunzwe cyane n'abato n'abakuru. Nta muntu n'umwe utamukundaga, abakomeye n'aboroheje bose bamukundaga. Pastor Theogene ni umuntu wakiriye agakiza avuye mu bihe bigoye, mu bihe bikomeye, mu bihe by'umubabaro. Yaciye mu buzima bugoye buri wese yiyumvishaga ko kubucamo byari bikomeye cyane. Pastor Theogene yari umuntu utigoraga gutanga ubuhamya, avuga aho Imana yamukuye ndetse akavuga n'aho Imana imugejeje. Pastor Theogene wamenyekanye ukunda kuvuga inzahuke, ajya avuga ko yazahutse, akaba Imana yarongeye kumugirira neza, akavuga aho Imana yamukuye. Pastor Theogene yitabye Imana. Ni inkuru y'agahinda kenshi n'akababaro. Abantu batari bakeya bari mu marira, bararira umukozi w'Imana Pastor Theogene witabye Imana. Imana yahamagaye mu bayo. Ubwo yavaga muri Uganda yagonzwe n'imodoka nini. Mu modoka bari barimo irangirika bikomeye cyane, ndetse bivuga ko hari n'undi mukozi w'Imana bari kumwe w'umuhanzi nawe uburi muri koma, nawe bishoboka ko ashobora kwitaba Imana, Imana idakinze akaboko. Pastor Theogene twamukundaga, ariko nta kundi, Imana yamukunze kuturusha. Nigendere, imwakire mu bayo, imuhe iruhuko ridashira, agende yibere mu bituza by'Imana kuko yarayikoreye. Pastor Theogene ni umuntu waranzwe n'ubuzima bwe. Iyo avuga amateka ye ko ari umuntu wahuye n'ubuzima bukomeye. Pastor Theogene yabaye mu muhanda igihe kinini. Pastor Theogene ni muntu ki? Iyo tuvuze Pastor Theogene twumva icyamamare, twumva umuntu ukomeye. Biragoranye kubona umuntu wese utabuzi Pastor Theogene, haba ari ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se n'utazikoresha. Ni umuntu wabaye icyamamare, buri wese aramumenyera ku izina ry'inzahuke, kuko yabivugaga inshuro nyinshi, kuko yakundaga kuvuga ubuzima bwe bwo mu muhanda akiri mu muhanda. Pastor Theogene ni muntu ki? Ni umuntu wabayeho mu buzima bukomeye. Ubwo ababyeyi be bari bamaze kwitaba Imana muri Jenoside, agatangira inzira y'umuhanda, akabaho mu buzima bukomeye, akanywa itabi, akiba ndetse agakora ibibi byinshi. Avuga ko yabaye mu buzima bwo gukora ikinamba. Yajyaga akunda kuvuga ko iyo wibeshyaga ukagira icyo usiga ku ruhande akabasha kugica iryera, yahitaga ayikorera uwo muzigo akawujyana. Ntabwo yagiraga isoni zo gutanga ubuhamya, kuko yavugaga cyane cyane aho Imana yamukuye. Yabaye muri ubwo buzima bwose, anywa itabi, anywa inzoga ndetse n'utubyiniro yatubayemo. Akavuga ko yari umuntu wabayeho mu buzima bugoye, ariko atari ubuzima yijyanyemo, atari ibyo yigeze yifuza, ahubwo kubera ubuzima yari abayemo adafite epfo na ruguru, adafite umubyeyi n'umwe cyangwa umuvandimwe n'umwe, kuko bose bari barapfuye muri Jenoside. Yisangaga yakoze ibyo, ndetse n'agahinda kenshi, akanywa itabi kugira ngo abashe gutuza. Ibyo avuga ko yabibayemo igihe kirekire kandi kitari gitoya. Ibyo byose abikora, nyuma arakura aba umuntu w'umugabo, ariko akomeza gukora ibyo bintu. Aribwo yaje kwakira agakiza,
Amaze kwakira agakiza avuga yuko yakomeje guhura n'ibibazo bigiye bitandukanye, ariko ibyo byose ntabwo byigeze bimubuza gukomeza gukorera Imana, kuko yari amaze kumenya icyo agomba gukora icyo ari cyo. Yakire Kristo nk'umwami n'umukiza, amubera umuyobozi mu buzima bwe bwa buri munsi. Pastor Theogene yakomeje kurangwa n'imirimo yo gukorera Imana, akomeza gutanga ubuhamya avuga yuko hari igihe ndetse n'abakristo batamwizeraga igihe yari amaze gukizwa kubera ubuzima yari yaraciyemo nuko bari bamuzi. Yakundaga gusohoka, yasohoka atashye abadiyakoni bakamuhobera cyane, atari uko bamukunze, ari ukugira ngo barebe ko ntacyo yaba atambukanye. Pastor Theogene yakomeje kurangwa no gukomeza kwihanganira mu murimo w'Imana. Pastor Theogene yakomeje kuzamuka, uko yagiye atanga ubuhamya niko yahise akomeza kuba icyamamare. Abantu bamenya ubuhamya bwe, barabukunda kandi barabwishimira, yaba umuto cyangwa umukuru, nta n'umwe utaramwishimiye. Pastor Theogene ndahamya ntashidikanya ko yaba yarakijije abantu benshi akabakura mu muhanda kubw'ubuhamya yagiye atanga. Pastor Theogene yakomeje kuvuga ubutumwa kugeza na n'ubu aho Imana yagiye imusubiriza. Akomeza atanga ubuhamya Pastor Theogene avuga ukuntu yagiye kurambagiza yambaye inkweto z'abadamu. Ibyo byari bisekeje ariko byari binababaje, ariko ibyo byose yarabyihanganiye abicamo, arakomeza umurimo w'Imana kugeza ubu ngubu aho Imana yari yaramusubirije, ndetse ubu akaba yari afite imodoka n'inzu nziza cyane akunda kwita ngo inzu y'indoto ze. Pastor Theogene yakomeje gukorera Imana, rimwe na rimwe abo ntabwo yigeze yibagirwa abo babanye mu mihanda, kuko yari afite abantu benshi yakomeje gufasha ndetse abakura mu muhanda, kuko avuga ko yabaye mu muhanda igihe kinini, atakirengagiza umwana wo ku muhanda. Ntabwo amubona nk'umuntu udafite agaciro, ahubwo amubona nk'umuntu ufite agaciro. Pastor Theogene yakomeje kwerekana ibikorwa byinshi biranga urukundo ndetse no kugira neza, uko wakorera abantu neza, uko wagira abandi inama. Pastor Theogene ibyo byose ni ibyagiye bimuranga. Pastor Theogene yari umuntu ukunda gufasha urubyiruko cyane, ndetse akarwigisha kuva mu biyobyabwenge ndetse n'ibintu bibi. Rimwe na rimwe n'ubuyobozi bwamwifashishaga akajya kubwiriza abantu kureka ibiyobyabwenge. Pastor Theogene ndahamya ntashidikanya ko ari umuntu utavuga ko atakoze ibintu byinshi. Yakoze ibintu byinshi bigiye bitandukanye byamugiraga icyamamare ndetse n'umuntu ukunzwe muri uru Rwanda. Pastor Theogene yakoze byinshi mu murimo w'Imana, nta deperi n'imwe itamuvuga, nta deperi n'imwe itavuga imirimo ye. Ntabwo ari aho yahagarariye gusa, kuko n'amatorero yandi agiye asanzwe atari muri ADEPR yakomeje kuvugiramo ubutumwa bugiye butandukanye. Pastor Theogene yakoze ibintu byinshi bigiye bitandukanye, buri wese nkeka ko atazigera yibagirwa mu matwi ye cyangwa mu bwenge bwe, tuzahora tumwibukiraho. Afite ibigwi bitangaje, afite ibigwi byinshi mu murimo w'Imana. Pastor Theogene yari umuntu ukomeye, yari umuntu uvuga ijambo riruhura umutima ya buri wese wumvise iryo jambo. Pastor Theogene yapfuye, yagiye. Imana yamukunze kuturusha, ariko ntabwo tuzahora tumwibagirwa. Ndakeka ko imbaga nyamwinshi ibihumbi n'ibihumbagiza byumvise inkuru ya Pastor Theogene cyangwa se bikayireba ku mbuga nkoranyambaga n'amasocial media, abo bose ari bo bari kurira uyu mwanya, kuko babuze umuntu w'ingenzi mu buzima bwabo bafatiragaho icyitegererezo cyangwa se waberekaga inzira yo gucamo. Nta kundi twabivuga, nta nubwo twabihagarika, kuko Imana yamwijyaniye. Ntagenda agira iruhuko ridashira, tuzahora tumwibuka. Ni amarira menshi, ni akababaro. Aho tugenda duhita ku mihanda uragenda ubibona abantu benshi bababaye, abandi barize kubera Pastor Theogene, kubera ibigwi bye, kuko ibyo yakoraga. Ndahamya ntashidikanya ko yitahiye kandi yageze mu ijuru, ijabiro kwa Jambo. Bakunzi ba Gubwa Neza TV, mukomeze kwihangana kandi mukomere. Abamva bari mu ruhande nk'urwo ndimo rwo kunamira Pastor Theogene, mukomeze kugira ibihe byiza. Ibindi byose tuzagenda tubagezaho inkuru uko bizagenda bigenda, ndetse kugeza ku munota wa nyuma amaze gushyingurwa. Ibihe byiza, ciao ciao.